iyo uzamutse kukanunga imana iguhuza nibyo wabonaga biri kure yawe. Iyo uzamutse kukanunga uhora mu buzima butungura abanzi. Iyo uzamutse kukanunga ugera aho bavuze kutazashobora kugera. Ibyo ukeneye byose zamuka kukanunga, mukomere imana amashi. Ari kukanunga imana inezezwa nuko yazamutse aje kuyishimira, biyikora ku mutima. Imana yavuga ngo abandi bazamuka baje kunsaba. Nasanze mushumba ari kubivuga ko hari n'abantu babwira imana ngo uramutse utabikoze ngo waba utari imana. Imana ntigira mwene nyina, nta mukwe igira, nta mukazana igira, ni nayo mpamvu nta soni igira. Abantu baranyumvise ra? Uzi ko nta nabucura imana igira? Imana ihora ibyara, ihora ibyara. Nta mukwe, nta mukazana, nta mwuzukuru, twese turi abana b'imana. Bakundwa, turi abana b'imana. Mukiranutsi azakizwa amakuba, ariko umunyabyaha azasubira mu kigwi cye. Umukiranutsi kabone n'ubwo abantu baba batamwemera, ijuru uri kwemera nk'umukiranutsi, ni wowe uzakizwa amakuba. Birashoboka ko abantu bakwanga kubera ko batari kukubona uko bari bashaka. Ijuru iyo rikubonamo umukiranutsi rigutangiye ubuhamya, riravuze ngo uzakizwa amakuba. Kandi si ibyo byonyine, umunyabyaha azasubira mu kigwi cyawe. Haleluya. Mwongere amashi imana yacu. Muyikomere amashi menshi. Hanyuma muyivugirize n'imundo. Reka mbasabe mwicarire. Ndanezerewe nshimye imana. Niyo yatugize abangaba turi bo. Hanyuma nshimiye umushumba na madamu we. Noneho kandi nshimiye mwebwe mwese mwaje gusangira n'Imana kuri aya meza. Nakerewe, nahuye na mbutiyaje cyane, natinze mu nzira, naje hakiri kare, ariko umuririmbyi araririmbye ngo mu rugendo ntawabimenya uko biri, ariko araririmba ngo tuzi ko tuzabimenya. Umuntu ajya ahura n'ibyo atari yiteze. Nitwa Vestine Nyirapasika. Vestine Nyirapasika ndi umugore ufite umugabo n'abana bane. Ku izina ry'icubahiro nitwa Mama Baraka. Ndi umukristo mu itorero rya DPR, ariko kandi nkaba umuturage utuye mu mujyi wa Kigali. Ndanezerewe rero kuboneka mu iteraniro ry'abera. Niba hari ikintu kindyohera ni iteraniro. Iyo ndi mu iteraniro numva nguwe neza, ndetse duhuriye hanze ahantu hatari mu iteraniro wagira ngo ntabwo nzi kuvuga, ariko iyo ndi imbere y'Imana ndi mu iteraniro mba nguwe neza. Amen. Rero maze iminsi mfite ubutumire bwanyu, narasenze Imana ima icyo mbazanira. Munyemerere murambure Bibiliya, some ijambo ry'Imana. Imana yashize ku mutima, turarisanga mu gitabo cy'imigani. Gitabo cy'imigani turasoma ibice 11, hanyuma ku murongo w'8. Gitabo cy'imigani, ibice 11, umurongo w'8. Ni page 622. Hari ijambo rivuze ngo igitabo cy'imigani ibice 11 umurongo w'8, aravuze ngo umukiranutsi akizwa amakuba, umunyabyaha agasubira mu kigwi cye. Dusubiremo. Umukiranutsi akizwa amakuba, umunyabyaha agasubira mu kigwi cye. Kadusubiremo gatatu.
Haravuze ngo umunya umukiranutsi akizwa amakuba. Umunyabyaha agasubira mu kigwiki. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo umukiranutsi. Umukiranutsi. Uko yaba ariko kose aho yaba atuye ibyo yaba atunze birashoboka ko yaba atanatunze. Ariko ijambo riravuze ngo umukiranutsi niwe wenyine uzakizwa makuba. Rikavuga ngo kandi si ibyo gusa umunyabyaha akwiye kuja mu kigwike. Umukiranutsi birashoboka cyane ko yatambuka ntibakoma amashi. Birashoboka cyane ko yaba nari mugufi. Byashoboka ko yaba atari yanabyara. Ariko umva uko Bibiliya ivuze, iravuze ngo uyu mukiranutsi. Imana ititaye kubiboneka abantu babona, iravuze ngo niwe uzakizwa amakuba. Kandi ntabwo birangiriye aho, umunyabyaha akwiye kujya mu kigwice. Ndagira ngo mbabwire ijambo, tubwire Imana ngo dushoboze. Uduhe imbaraga zituma twebwe dukomeza kuba abakiranutsi. Kubera ko dufite amakuba impande zose, niko umwanditsi yanditse. Muri iyi si nta mahoro, muri iyi byararirye ngo nta yuzuye twabona. Ariko umva uko Bibiliya ijambo ry'Imana ivuze. Yavuze ngo nubwo ayo makuba ariho, umuntu kuba kiranuka birahagije ikamukiza ya makuba. Mana ishimwe, kuba kiranuka gusa. Imana iravuze ngo izamurokora ayo makuba, ititaye ko ayo makuba agosisi, ititaye ko abakomeye n'aboroheje bahura nayo, abatunze n'abadatunze, abakomerwa amashi n'abadakomerwa amashi, amakuba babiteze. Ariko umva uko ijambo ritubwiye, ravuze ngo umukiranutsi niwe uzakizwa amakuba. Kandi umunyabyaha azasubira mu kigwike. Mbifurije gukomeza kuba abakiranutsi. Iki gitabo abahanga bavuga ko cyanditswe n'umugabo witwa Salomo. Salomo birasobanura ngo amahoro. Uyu Salomo yavutse ku mugabo witwa Dawidi. Kandi uyu Salomo avuka Dawidi yarakoze ibyaha. Dore ko Dawidi yari amaze kwicisha Uriya umugabo wa Batisheba ari we nyina wa Salomo. Hanyuma Dawidi amaze kwicisha Uriya, amaze kumenya ko Uriya byarangiye, yaragiye abana na Batisheba umugore wa Uriya. Hanyuma rero Imana ituma umuhanuzi witwa Natani, iramubwira ngo Nata ungire kwa Dawidi, tumubwire ko weretswe, tumubwire ko hari ibyuzi, ahubwo umucire umugani. Ndashimira Imana ifite ubundi buryo. Iyo ishaka kuvuga inyurira mu nzira ishaka, ntabwo bayikoma mu nkokora. Hanyuma iramubwira ngo ugende umucire umugani. Natani araza abwira Dawidi, aramubwira ngo mu mudugudu umwe hari harimo abantu babiri, umukire n'umukene. Hanyuma umukire yari atunze inka, intama n'ihene byinshi, agaturana n'umukene ufite agatama kamwe. Bukeye umukire agira abashitsi, atakoze mu bye, aragenda aja gufata kamwe k'umukene akakiza abashitsi. Dawidi ati natagarukiraho, kumva mbabaye. Uwo muntu wakoze bene ibyo ariho, Natani atariho da. Dawidi ati nta nubwo bamwishe. Natani ati reka da, uwo muntu anariho. Dawidi ati uwo muntu nshingiye ku mahano yakoze, nshingiye ku bibi yakoze, njyewe numva uwo muntu akwiye kwicwa. N'ubu ntabwo yakagombye kuba kiriho.
yakagombye kwicwa kandi akabanza kariha agatama kumukene agakubye natana tuvuze Dawidi atinyira agakubye kandi akanicwa natana tibugarukiyeho uwo muntu uzi ko ari wowe Dawidi abayikubise hasi natana timana iricujije naringize ngo mbwire umuntu wese turi kumwe mu iteraniro uzirinde icyatuma Imana yicuza kuba waravutse ugasanga uri wowe weho sinzi niba mbivuze mvuze ikinyaruhengeri kangerageze mvuge mu kinyakigali kuba waravutse ugasanga ari wowe tuvuze neza buriya mama wawe na papa sibo bahisemo kubyara umwana usa nawe amashuri wize sibo bayahisemo imyaka umaze ntabwo ari bo babibwiye Imana ahubwo ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye uvuka uca ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye utura aho utuye amashuri menshi cyangwa make wize ni ubuntu bw'Imana bagize singo mama na papa baricaye bakora forme bati dushaka kubyara umuhanuzi ubu ni ubuntu bw'Imana niyo mpamvu ntakwiye kubyirata byavuye ku buntu uvuge ngo nibyo hanyuma Dawidi yikubita hasi Natani amubwira ngo Imana irababaye ibabajwa nuko yakugiriye icyizere igukura aho wari uragiye intama igukura mu ishyamba aho bari barakujugunye iguha amahirwe wari waranyazwe n'ababyeyi igutunguza ubuzima abantu batari bazi kuzabamo none ibabajwe nuko wahangaye gufata ineza yayo ukayipfusha ubusa ugakora ibyangwa n'amaso y'Imana wicishije Uriya umuhoye umugore we Batisheba kandi mu gihugu yoboye abagore bose barimo nabawe ariko uhangare wice Uriya umujije umugore hanyuma ngo Dawidi yikubita hasi ararira abahanga bavuga ko buriya kamvuga ikintu gikomeye reba hano indahiro y'Imana n'imvugo y'Imana ni ibintu bibiri bitandukanye muranyumvise imvugo y'Imana iyo Imana ikubwiye ngo nzakugirira neza warangiza ukitwara nabi ntabwo bisohora muranyumvise niho handi usanga bari ngo umuhanuzi ngo aramanuriye ngo nzajya muri Amerika ngo none mbere y'uko uja muri Amerika hari ibyaha wakoze bituma Imana idasohoza icyo yavuze abyumvise ariko indahiro y'Imana reba hano indahiro y'Imana Imana ivuze ngo ndirahiriye iyo ukoze icyaha igukubita inkoni ariko igasohoza icyo yavuze muzi impamvu Dawidi atapfuye Imana yari yaramubwiye ngo imbabazi zanjye ntabwo zizakuvaho ku Imana yararakaye Dawidi ahita yikubita imbere y'umuhanuzi ararira abwira Natani ngo mbwirira Imana ifate ibyaha nakoze ifate n'indahiro yandahiye ifate imbabazi za ikore balance ikiraremera ari kimana ihagaciro Imana ifashe ibyaha bya Dawidi ifata n'imbabazi zayo mukundi kuboko ikoze balance isanga imbabazi zayo zirenze ibyaha bya Dawidi kuko
imbabazi zayo zigeze kuri nyirapasika n'aba nyirapasika zabyara n'aba wowe uzabya burya imbabazi z'Imana zirenze kuri wowe zikarenga ku bagukoma zikagera no ku bantu mana yibuka ko yarahiye Dawidi irangije ibwira Natani ngo mumbwirire ngo nubwo mubabariye ariko kuko yakoze ibyangwa n'Uwiteka agatuma abanzi batukuwiteka akazana igitutsi mu Isiraheli mumbwirire ngo umwana yabyaranye na Batisheba ntabwo azabaho Dawidi Imana iramubabariye ariko umwana yabyariye mu cyaha Imana igize gute naringize ngo nkubwire uhenda henda Imana yirahiri iyo yirahiriye troscopy laws ihagarara ku ndahiro ariko ivuza ngo uzabya birasaba kugira ngo urinde imvugo y'Imana kukurangaye ntibyasohora muranyumvise aba bantu manza batabyumvise neza noneho rero umwana Dawidi abyariye mu byaha abarapfuye Dawidi akomeza kubana na Batisheba hanyuma babyarana umwana witwa Salomo Salomo birasobanura ngo amahoro Salomo akimara kuvuka ikampanura ubuhanuzi bukomeye Imana ntiyareba ahavutse ahubwo ihagaciri kizamukoresha ndafashijwe ndashimira Imana itaturabera muri kavukire ahubwo ihagaciri cyo tuzabaco aho tuvuka ntiyakuraho icyo Imana yavuze umugisha w'Imana uruta cyane karande karande zitira umugisha ariko umugisha uzitira karande ndikumva mfashijwe nta karande zitira umugisha ariko umugisha uzitira bibiravuga ngo nuko Imana ikunda Salomo ikunda nde ititaya havuka ititaya havutse ihita ibwira Dawidi ngo Dawidi uwo mwana ndamukunze ariko Dawidi nawe ngo yari yakunze Salomo Imana itibwira Dawidi ngo nari naravuze ko uzanyubakira inzu umaze gukora ibyaha ndabihindura inzu wari kuzanyubakira izubakwa no kandi uyu titaye ko avutse ku nshoreke ni uzagusimbura ku ngoma Imana imaze kubivuga Dawidi nawe yamaze kubikonfirima bivuze neza ra abahungu bo kwa Dawidi hari harimo witwa Doniya ngo yarazi ko ari uzasimbura papa we hari abantu dufite bamaze kwiyimika bamaze kwigira ibitangarizwa babona ko mbese bageze iyo bajya ariko naringize ngo umuntu turi kumwe mu iteraniro aharanire kwemerwa n'Imana iyi kwemeye ikwemeza abatakwemera iguhaye agaciro amateka arahinduka itanga umugisha mu mugi no mu cyaro aba turi kumwe mu ikomera amashi Adoniya ngo ashaka kwiyimika arwa ngo byashoboka bite ko narinzi ko ari njye uzasimbura papa ko no mu muco w'Isiraheli ariko bigenda ndagira ngo mbabwire ko Imana ije kuguha umugisha hari ibyo yica igashigikira icyo ishaka ndikumva mfashijwe hari ibyo Imana yica igashigikira icyo ishaka pande zose urahari mana pande zose urahari mana we amashi ari he mande zose urahari mana pande zose urahari mana we uri mu ruhande rwe unakagira abatsayi benshi uri mu ruhande rwe unakabyara
amashamashe murekera ho reka nkubwire ubwo ni wowe wa kabiri haguruka yawe wari wa gatatu raturi wa kabiri nge mbonye imbere yawe inyamaswa yitwa ingagi murayizi ingagi yarije ije kugushwaratura bivuze neza iraza n'umujinya ikwiteze neza ariko ngiye kubona bona isura yawe yambaye antibar ingagi rwanye na yasura yibwira ngo ni wowe iri kwangiza birangiye icitse intege iraryamigwa gacuho uyibyinaguriyeho birangira ivuye mu mwuka numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo ibikurwanya byari bikurusha amaboko ariko ikurwanirira nayo ibirushije amaboko bicogoreye imbere yawe uziko bwije turatahasangahe yicari ariko gutinda mu bitaro noneho rero ariko mana siko leur tridance dont pris un autre idée de das confirmance titwezivo imbere yawe nubwo hari ubunyerere imana ikwambitse inkweto zirusha ubunyerere imbaraga kandi biguhiga imana irambwiye ngo ibiciye intege imana iguhuje n'umugisha wawe wari kuri mbonye umupaka ufungutse mbona uri kuri migarasi yo hajya niko bavugagara mba mvuze ikinyaruhengeri ngo niko bavugaga kamvuga ikinyakigali niko bavuga imbere yawe hari urugendo rw'umugisha ibyapfuye ntibizongera gupfa humura imana iguhaye ibitazongera gupfa ko nabonaga bari bagusubije inyuma baravuga ngo hoya noneho rero imana arabikonfirimye mbonye ugiye imana irambwira ngo kandi ntabwo ugendeye umuruho ahubwo usanze umugisha reka twihutishe gahunda noneho rero Adoniya ngo ashaka kwiyamamaza ashaka n'abantu arabwiye ati mwebwe mungende imbere n'inyuma mwebwe mugende muri kuvuga ngo aragasingizwa umwami Adoniya dore ngo ko yari mwiza Adoniya ngo yari umusore mwiza w'uburanga yakurikiranaga n'uwitwaga Abusalomo Adoniya rero abantu baramubwiraga bati ni wowe uzasimbura papa wawe twese turabizi ni nako umuco ute ariko ndagira ngo mbabwire ko Imana ntigenda ku magambo y'abantu ahubwo ihagaciro ico yakuvuzeho hanyuma rero Adoniya yari yamamaza umuhanuzi Natani aba yabimenye aragiye batisheba nawe aragiye asanze Dawidi arababwira ngo ubwo byagenze guca ndashaka kwimika Salomo ntarapfa ngashigikira icyo Imana yavuze naringize ngo mbabwire ngo urusaku rw'abatuvuga ni filimbi yibutse Imana kudutabara burya hirya y'inzuki turya ubuki ikumva mfashijwe ihirya y'inzuki tujya ubuki iyo abantu basakuje bakuvuga nibwo Imana ibishe kugutabara muvuge ngo nibyo hanyuma Salomo agira amahirwe iyo Adoniya atiyamamaza Salomo yari kuzimikwa Dawidi yari amaze gupfa ariko burya iyo Adoniya yitambitse imbere y'isezerano ryawe atera Imana gukora no mu gihe kitari icyo gukora hanyuma Dawidi avuga ngo ni mugende munzanire Salomo muzane n'ihembe hanyuma tuje igihoni ariko mana bafata ihembe bajya igihoni bimika Salomo Dawidi atarapfa Adoniya nabo bari kumwe bari kwiyamamaza ngo bumve urusaku bari kumwe na Adoniya batugwa urusaku n'urwiki bamaze kujya n'inyama
amaburushete bayariye koreho muri kumwe mu kiganza umubwire ngo imana igitanga ingabo nyinshi zigapfa ntabwo imana yagutabara itarahombya abanzi bawe abantu ko batanyumvisera ntiyagutabara itarabanza guhombya abanzi bawe niyo mpamvu yemera bakagura amarozi niyo mpamvu yemera bagashaka ibiguzi ariko imana ikabareka kuko izi ko ntacyo bizagu wayikomera amashini butananiwe hanyuma abari kumwe na Doniya bati amakuru twamaze kuyamenya inyama muzirekeraho umwami yabonetse Salomo abarimitswa b'umwami mbere yuko yicara ku ngoma reba hano aravuga ngo nkwiye kwirata iyatumye mba umwami sinkwiye kwirata ico ndico ahubwo nkwiye kwirata itumye mba umwami ngo agire icifuzo ciza afata ibitambi igihumbi azamuka ku kanunga kitwa Gibiyoni ngo agiye gutambira Imana ibitambo naringize ngo mbabwire ngo niba hari isengesho riryohera Imana ni isengesho ryo gushima muranyumvise uwitwa Ana aherutse gutera Imana imibare muzi ko yari ingumba agira amahirwe Imana ibimuhaye Samweli age gushimuzi imibare yateye Imana yaravuze ngo ndashima Imana ko uwari ingumba yabyaye karindwi yarabyaye bangahe oya yarabyaye bangahe Imana itivuga iti dore umugore uzi imibare we kubashimye akabona umwana umwe mw'abana barindwi kwiye kumuha abana barindwi uzi ko hana yabyaye barindwi muse muranyumvise cyane ngo munyumvise buriya abantu benshi bamenyere kuja gusenga bagiye gusaba mujye muterera n'umusozi mugiye gushima ibyo Imana ikoze uje kuyibwira ngo nabihaye agaciro haleluya iyo uvuze ngo mara nabihaye agaciro Imana ihita ikora ibirenze ibyo wari uri gutekereza irabwira iti buryo umwana wanjye aranyurwa muranyumvise Salomo rero ngo ageze ku kanunga ntabwo mwana niwe mbabwira ibintu bine byatumye azamuka ku kanunga abafite agenda mwandike ica mbere yari yaravutse mu buryo butamwemereraga ko abo umwami aravuga ngo Imana inyimitse ititaye kuri kavukire kwiye kuzamuka kuyishimira wowe uri kumva udakwiye kwishimira ibuka uko wavutse uziko hari abavutse mbere yawe bapfuye ntabwo uziko hari karandezi wanyu mu muryango zo kutabyara zo kudasha ariko Imana wowe iyo ngo irayica uba uwo nguwo wowe trollo press ica kabiri muri kwandika ica kabiri yarakira umwana muto aravuga ngo ndabizi impamagaye itarebye ku myaka ireba ku myaka sinarinkwiye kuba umwana aravuga ngo yo rero impamagaye ndabizi kwidahamagara abakomeye ahubwo ikomeza uwo yahamagaye kubera ko ndi umwana nkwiye kuzamuka ikankomeza nkazakora ibyananiye urumva wa kuzamuka ku kanunga atari ngombwa koreho muri kumwe mu kiganza umubwire ngo ziko bikwiye ko tuzamuka ndavuga imana neza abaje gusenga imana ibaha umugisha très le chef au père ntabwo uzicwa n'impanuka reba hano wowe ntabwo uzicwa n'impanuka abadayimoni bari baranzuye ko urupfu rwawe ari impanuka ariko imana irambwiye ngo irabisipirimye kabiri iguhaye umugisha mu rubyaro gatatu iguhaye kunezererwa hagati y'ibyari bishaka kukuvutsa umunezero nabonaga hari abantu bari biteguye kukwishima hejuru ariko mbonye marayika je icambera koze aguteretse mu mugongo akunyujije ku kiraro abandi baguyemo mani guha umugisha mwinshi isubiza hukuye mbonye amafaranga menshi y'amanyamahanga
hayaravuga ngo na mayero na mapaundi na maki yaya ndagiye gusa ngumuhondo noneho rero icyo kiraro marayika kwambukije caguye mwabandi numva ijwi rirambiye ngo habandi baguye imana irahakunyujije kandi abanzi bari baravuze kutazarenga imana iciye umugozi uraharenze mu bantu bazara murimo kandi mu bantu bazara maningingo zabo harabana imana abwiye kurama ariko bakarama ntangingo bafite ariko wowe uzaramana ingingo zawe batakuranda se utice mu igare ry'ibirema ariko no munda yawe imana ikwima ikibazo gikomeye muracyari hano turatajyarira ariko rero reka twihute noneho rero edoski form nawe ukwiye kuzamuka ku kanunga kuko ukeneye kurenga abandi batashoboye kurenga mwabyumvise ukeneye gukora ibyananiye abantu mbabwira icya gatatu cyatumye azamuka ku kanunga yari asimbuye umunyembaraga muribuka ko Dawidi ari we wishe Goliyati gusimbura umuntu nk'uwo bisaba kuzamuka ku kanunga koro muri kumwe mu kiganza mbahanurire mumbwire ngo nuzamuka ku kanunga uzakora ibyananiye abandi uzakora ibyo abandi batashoboye gukora uzagera aho abandi batageze imana ijuru yatwemereye ntabwo ari ivangamutungo iyo uyisabye igukoresha ibyananiye abandi ubundi imbere y'imana twese turi ibinege ntakagira umuntu uzagukanga wakurakaze nguvuye muri korari nguvuye mu itorero gutese gute ibyangombwa bibaruye ku mana data nta wundi muntu icyangombwa cy'ijuru kibaruweho ni imana data umwana wayo n'umwuka wera mukomere imana yacu amashyi mbabwire icya kane yari agiye gusimbura umuntu wakunzwe n'imana cyane muribuka ko imana abwiye Dawidi ngo mbonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye uwo muntu kumusimbura bisaba kuzamuka ku kanunga muvuge ngo amen muvuge ngo amen iyo uzamutse ku kanunga imana iguhuza nibyo wabonaga biri kure yawe iyo uzamutse ku kanunga uhora mu buzima butungura abanzi iyo uzamutse ku kanunga ugera aho bavuze ko utazashobora kugera ibyo ukeneye byose zamuka ku kanunga mukomere imana amashyi ari ku kanunga imana inezezwa n'uko yazamutse aje kuyishimira biyikora ku mutima imana iravuga ngo abandi bazamuka baje kunsaba nasanze mushumba ari kubivuga ko hari n'abantu babwira imana ngo uramutse utabikoze ngo waba utari imana imana ntigira mwene nyina nta mukwe igira nta mukazana igira ni nayo mpamvu nta soni igira abantu baranyumvise ra uziko nta nabucura imana igira imana ihora ibyara ihora ibyara nta mukwe nta mukazana nta mwuzukuru twese turi abana b'imana bakundwa turi abana b'imana murekeraho iryo sengesho rinezeza imana hanyuma imana iranezerwa ngo ibona Salomo yahaye agaciro ubuntu yagiriwe naringize ngo duhe imana ayidodrene icubahiro tuyibwire ngo nubwo abandi batakwemera twebwe tuzakomeza kukwemera ntabwo uzabura abakozi ntabwo uzabura abagukomera amashyi ntabwo uzabura abagabo bakwambaza duhaye agaciro twebwe ubuntu watugiriye kunda kubwira abantu ninge ndifuza gukorera imana kayimara umubabaro ujye ukorera imana nta muntu urebyeho hanyuma imana iranezerwa ngo iri felicite kavuga akantu karyoshe iyo ukoze ikintu kikanezeza imana ntabwo ituma abamarayika ahubwo iriyizira
ndaguhanura imana yiyizire iyo tumye bamikayire baratinda ndaguhanura imana yiyizire ubukwe yakubwiye yiyizire inzu yakwemera yiyizire aho yakwemera kukugeza tituma abandi ahubwo yiyizire imana iri yizira imwiyereka mu nzozi iramubwira ngo Salomo ntabwo natumye ni nge waje nejejwe nuko uhaye agaciro ineza nakugiriye mureke duhe imana yacu tuyibwire ngo mana ineza watugiriye ntabwo uzicuza kuba warayitugiriye uzi ko hari abantu batera imana kwicuza ugasanga umuntu amafaranga imana yamuhaye niyo ari kujya kurarana mu iroji kandi hari imfubyi za buraye ugasanga amaso imana yaguhaye abandi babana n'ubumuga bwo kutabona wowe urabona ugasanga amaso imana yahaye umuntu ari kuyarebesha ibitagira umumaro tubwire imana ngo rata ineza watugiriye ntabwo uzicuza kuba warayitugiriye imana ngo irazibwira Salomo ati nejejwe nuko ineza nakugiriye uyihaye agaciro ngaho nsaba icyo ushaka Salomo nawe ngo aravuga ngo nshingiye ko ari wowe wiyiziye reka ngo usabe iby'ingirakamaro abwira imana ngo mana ngusabye ubwenge uyu mugabo yari umuhanga yatekereje ko hari igihe amadolari arangira icyubahiro kikarangira uwo bakomeraga amashi ejo ugasanga niwe bashize inyuma aravuga ngo ngusabye ubwenge mu ishuri biga ubumenyi nta muntu ukura ubwenge mu ishuri burya ni ubumenyi muri aho hanyuma ngo imana yamubwira ngo kubera ko icyo ari cyo nsabye nguhaye n'ibyo utansabye Salomo ava ku kanunga yuzuye ubwenge bw'imana niwe wanditse iki gitabo arandika ngo umukiranutsi azakizwa amakuba ariko umunyabyaha azasubira mu kigwi cye umukiranutsi kabone n'ubwo abantu baba batamwemera ijuru rikwemera nk'umukiranutsi ni wowe uzakizwa amakuba birashoboka ko abantu bakwanga kubera ko batari kukubona uko bari bashaka ijuru iyo rikubona mu mukiranutsi rigutangiye ubuhamya riravuze ngo uzakizwa amakuba kandi si ibyo byonyine umunyabyaha azasubira mu kigwi cyawe kugira ngo ubimenye neza reka nguhe urugero ruto Daniyeli mu rwobo rw'intare bazisonzesheje iminsi irindwi barangije baramufata bamujugunye mu rwobo ngo ijuru rimenya ko umukiranutsi yajugunywe mu rwobo mbere yuko arwa mu rwobo ngo ijuru ryohereza marayika marayika bibiri yivuga iravuga ngo ni marayika w'umwami ma bivuze ngo ni Yesu araza agera mu rwobo avugana n'intare arabwira ati murashonje tereza iti bose tumaze iminsi irindwi yesu ati amasengesho umuntu arayakomeza tereza iti ko twari tuzi ngo turafungura uyu munsi ra yesu ati muyobewe ko ari njye ntare nkuru tereza iti turabizi ko ariwo ntare wo mu muryango wa Yuda eza tumva rero byahindutse mwihangane ntereza iti byagenze gute eza tumva rero bohereje umukiranutsi iyo bohereza umunyabyaha mwari kuba amakuba ariho uzayarokoka kubera gukiranuka intambara z'urudaca umwanzi ahora gutega buri munsi uzazirokoka kubera gukiranuka intare ngo zihita zitoza kwakira umukiranutsi iya mbere iti nshingiye ko ari umukiranutsi njye nemeye kuba matera nubwo nshonje iya kabiri iti nanjye mbaye kuvurori ntiyakiranuka ngo kandi yicwe n'imbeho iya gatatu iti nanjye nemeye kuba umusego ntabwo yavunika ari kuri kanyarira ngo avunike ari na hano mu rwobo nemeye kumubera umusego ya kane iti nanjye nemeye kumufumbata Daniyeli ngo ageze mu rwobo asanga zitoje kumwakira ahita aririmba ngo ubwo umwami Yesu ankunda
umuntu wese ufashijwe aguruka tere haleluya mukomeze muhagarare mwikwicara turashoje Trello operator then niba hari ibihe byiza Daniel yagize ngo yabigize ari mu rugobo kubera iki umukiranutsi aryama mu makuba makuba gahwema agaceceka umukiranutsi akandagira mu mahwa amahwa agaceceka umukiranutsi aryama hamwe n'inyamaswa inyamaswa zigaceceka bifurishe kuba umukiranutsi mukomeze muhagara kare kare ngo umwami yaraje ari kumwe n'abagambaniye Daniel haraza wageze ku rwobo habati Daniel Imana ukore yabashe kugukiza Daniel yitabanifiye rivuga ngo kuko umwami Imana izantabara ntabwo mugifashwa murarakaye Daniel yabwa ngo nabonetse mu maso y'Imana taca ngiyi ngingo yamurengeye nuko ari umuki baguhaye iminsi bacukuye inzobo baguteze imitego akira ubuhanuzi buvuze ngo kubukiranuka birahagije ugakizwa amakuba umunyabyaha agasubira mu cimbo cyawe abagambaniye Daniel intare zabariye bataragera mu rwobo mwakire neza ijambo ry'Imana tujye gusenga tujye kubwira Imana ngo Mana gukiranuka ntawe ubyiga mu ishuri ntanubiragwa n'ababyeyi ariko iyo tukuje imbere urabidushoboza haleluya haleluya tugiye kubwira Imana ngo Mana dushoboze kuko gukiranuka ni inyungu zawe nta wundi bifitiye inyungu ni nko guhinga mu kwawe kandi uhinga mu kwe ntasigana kandi ukiranuka ni inyungu zawe z'uyu munsi ukiriho nejo hazaza igihuta kiriho edo piska fone dai kuko turabizi ko abakiranutse hirya y'ubuzima twe dufite ubundi nta uguhase nta uguhenda henze kiranuka turagushimiye Mana turagushimiye tu turagushimiye wakoze kutuzana mu nzu yawe waruzi kura tugaburira ijambo riryoshe rivuze ngo mukiranutse akizwa amakuba dusanze ko gukiranuka ari twa bifitiye inyungu dufite amakuba impande zose tugenda duhura n'ibyo tutari twiteze ariko uratubwiye ngo kunesha ibyo byose nuko dukiranuka nimwumva uko Imana ivuze umuntu wese uri mu iteraniro wanyweye ku mazi Imana irambwiye ngo ayo mazi n'urukingo n'urukingo indwara z'amayobera Imana iravuze ngo ntabwo zizashobora umuntu wese wanyweye kuri aya mazi Imana iravuze ngo ibyangombwa byose byasengewe Imana ibihuje n'akazi iravuze ngo umuntu wese wateranye imuteje intambwe yo gukora ibyananiye abandi ibaraze ijambo rivuga ngo murahirwa kuko ibemeye nk'abakiranutse haleluya mbonye buri wese yambara isaha numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo iyo saha ayitene ikonegitanye n'impanda mu yandi magambo uwambaye isaha azumva impanda ni ko Imana imbwiye hari le lotrefe foske zantrene mbonye Imana ikonegita odeska finance isaha twambaye mbona ziri gusona numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo umuntu wese waje muri aya masengesho kubera ko mwarindiriye imbere y'Imana Imana iravuze ngo nimuhumure impanda muzayumva Imana itanze urubyaro Imana itanze urubyaro Imana yambwiye ngo umusozi yari imbere ya buri wese Imana irayirituye yimuye imisozi ntayibajije topeska feloden ntabwo irinze yabaza imisozi ahubwo iyimuye itayibajije
ndimo mbona ubukwe ndimo mbona ubukwe ndimo mbona abantu bahura n'ibisubizo Imana yavuze ngo yanejejwe n'iri teraniro irabashimira ko mwayihaye umutima irabashimira ko mwayihaye umwanya muntu wese wahaye Imana umwanya muntu wese warindiriye mu nzu yayo Imana iravuze ngo mwakire umugisha abadukurike online Imana irambwiye ngo ibahaye umugisha umuntu umaze igihe arwaje umuntu mu bitaro Imana iramukijije umuntu umaze igihe arwaje umuntu mu bitaro Imana iramukijije Buri wese natera intambwe Imana iravuze ngo hari aho muvuye hari naho mugeze Imana iravuze ngo kandi igihe cyose muzajye muyibutsa iyi tariki ya 19 Imana iravuze ngo igihe cyose uzajya wibutsa Imana iyi tariki izajya yururuka ikemura ibyari bikubangamiye abari bari mu manege k'Imana irabatuje Imana itanze amazu Imana itanze akazi Imana itanze amahoro iravuze ngo mwakire umugisha abari bafite amariri irayabahosheje wowe wari wabuze icyerekezo Imana iguha icyerekezo waradepoje ntibagusubiza akira igisubizo niko Imana imbwiye mbonye ibyuma bya muzika mbona abacuranzi mbonye Imana ihanagura abantu bayamarira tugukomeye mu mashimana Haleluya, haleluya, haleluya. Mbonye abantu bandikwa mu gitabo, mbonye shenda. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo aya materaniro akoze Imana ku mutima. Imana ibaguye mu bitekerezo, Imana ibateje intambwe. Imana iravuze ngo buri wese icara fata idotredeta akiva hano. Imana iravuze ngo gifunguye. Ibyari bifungiranye. Tugukomeye mu mashimana. Tukuvugirisha imundo. Imana iravuze ngo ibahaye kado yitwa kuba abakiranutse urakoze ntituzakuvaho none n'iteka ryose amen